naho kuri mimosa mimosa ntabwo ntekereza ko perezida wa repubulika yari bukomeze kumva abaturage bavuga nabi mimosa bamuvuga nabi ngo arenge amuzanemo nuko mimosa abaturage batamushakaga. Ni iyihe mpamvu wabonaga batamushaka mu mboni yawe? Uburyo mimosa yangishijwe rubanda nge ntabwo nabikunze. Mimosa yari bujye yangishijwe rubanda ku rwego rwo kuba yanagirirwa nabi. Hakoze icyo bita hate speech, kujya mu marozi perezida wa repubulika ahoraga bivuga. Mimosa ntiyigeze abikomozaho. Amasengesho adafite ibikorwa ntacyo yagira atanga. Ntabwo jenoside yahagaritswe n'igitangaza gusa. Uzi kubwira abantu gufata urusaku bakavuga ngo ariko se ko no mu kabari basakuza? Ubu itorero ryafatiye ryara kabari kuri standard. Ariko abaturage muri comment nyinshi cyane nk'uko abantu bari kubireba biragaragara nk'aho baneze bashimishijwe no kuba mu by'ukuri. Na Yusta Kaitesi umumama wize amategeko w'umuhanga yego, ariko nanone wifitemo igitugu cyinshi n'imanda haza bashobora kuzafungwa abantu benshi. Wow, it's another beautiful day, my beautiful people. Kasi episode niko nitwa rekanezere ko umeze neza cyane ku kigano bya Max TV. Ikintu nakubwira cyo nuko tuzajya tubana buri munsi. Genda ufata isegonda rimwe ubanze ukande kuri subscribe, ukande kuri like kugira ngo ibiganiro byacu ndetse n'ibindi bintu tuzatubagezaho umunsi ku munsi kandi byiza kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu bitazajya bigucika, kandi uzajya ugira ibihe byiza cyane kuri Max TV. Amakuru yo nubundi ahari aba ari menshi cyane, dufite ibintu byinshi cyane byo kuganiraho n'abatindere. Reka duhere ku nkuru ya monkeypox. Ni imwe mu ndwara zimaze gusakurisha menshi cyane, ni imwe mu ndwara zimaze guhangayikisha isi muri rusange. Uyu munsi wa none abantu benshi cyane mwagiye mubona abapostinga bavuga ngo dushobora kuba tugiye guma mu rugo. Abantu benshi cyane bagiye bagira ubwoba bw'indwara yandurira mu buryo bwinshi cyane butandukanye, burimo gukoranaho, burimo imibonano mpuzabitsina, burimo gusomana, burimo donc byinshi cyane nk'uko byagiye bitangazwa n'abantu b'abahanga cyangwa se na za minisiteri zibifitiye ubushobozi cyangwa se z'ubuzima zitandukanye z'ibihugu bitandukanye. Mu ijoro ryakeye nibwo Minisiteri y'ubuzima yagize ibyo itangaza. Abantu benshi cyane rero bagiye bavuga bati mwaka byaramwaho ngaho ntiwasanga tugiye gusubira muri guma mu rugo, tukaba tugiye kongera guhura n'ibibazo kubera ino ndwara. Icyo rero nakubwira ni uko Minisiteri y'ubuzima yatangaje ko mu Rwanda hamaze kugaragara abantu bane bafite indwara y'ubushita bw'inkende monkeypox. Babiri muri bo bamaze kuvurwa barakira, mu gihe abandi babiri bari kwitabwaho n'abaganga, kandi hari icyizere cy'uko nabo bazakira. Aba bantu bane bahuriye kuba bose barakora ingendo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho icyo cyorezo gikomeje kugaragara ku bwinshi. Iri hano muri kureba ni itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima. Harimo byinshi cyane uburyo mugomba kwitwararika, mugakaraba, mukirinda mwava mu ngendo hirya no hino, mukabanza kwisuzumisha kugira ngo nyine icyo cyorezo kitakwiragira hano mu Rwanda bikaba byaba ibibazo bikomeye cyane. Ikindi kugira ngo nyine tutongera tugasubira mu rugo cyangwa se muri guma mu rugo, kandi turi mu mwaka wo gukora no gushaka amafaranga. Hanyuma rero icyo nakubwira cyo nuko muri kano kanya inkuru ihari inini cyane ni iyi nkuru muri kureba ahangaha kuri screen zanyu. Ni inkuru nini cyane, ni inkuru y'abagize guverinoma nshya. Ni inkuru yabaye nini cyane, ni inkuru abantu benshi cyane bakeneye kumenya impamvu abantu barimo ex-minister Mimosa atagarutse muri ministeri ya siporo, impamvu witwa Dr. Yusta Kaitesi atagarutse muri RGB, ndetse n'uyu nguyu wari usanzwe uyobora inganda.
ikomeye abantu benshi cyane bafite ibitekerezo bitandukanye ariko mbere yuko nakira umuntu ugiye kudufasha byinshi cyane wowe urabitekereza iki duhane ibitekerezo icyo tugamije aha no kugira ngo twese tujye tuganira duhane ibitekerezo kuri buri ngingo yose kuri buri kintu cyose tuvuze kuri buri topic yari yose tuvuze tujye duhane ibitekerezo ibintu birushaho kugenda neza cyane abantu batandukanye rero ntabwo bagarutse ku mirimo urabona nk'uyu nguyu munyaga munyaga juro rimimoza uyu nguyu witwa ngabitsinze uyu nguyu witwa Sorina witwa Ketese nkuko nari maze kubivuga reka twakire ku murongo wa telefone Oswakim numwe mu banyamakuru mukunda numwe mu basesenguze numwe mu bantu bazi ubwenge numwe mu bantu bakurikira bino bintu akantu ku kandi icyo nababwira cyo agiye kutubwira ibintu bidasanzwe zana tumuhamagare oso aki mureka tuguhe ikaze kuri Max TV murakoze cyane pizo umeze neza ndashimira imana biragenda biragenda nta kibazo kabisa weekend imeze gute weekend na izuba ntago ikaze ikirere ni cyiza duheruka kubona imvura nta vumbi ebana imana ishimwe cyane Reka twihuse rero urumwe mu bantu bakurikirwa cyane kuri Twitter uyu munsi n'ubundi yumuranyuje amaso asanga bashyizeho amakuru mashya buriya ndi umufana we kuri Twitter kugiye cyorejuru nk'ibyuka mbagomba kunyuza amaso kandi harabandi dusangiye ibyo bintu Asante sana ubwo ngomba kujya nshyiraho ibintu rero bifatika pe cyane rwose nka Oswakim personally new cabinet cyangwa se abantu bashyizwe muri new cabinet mu ijoro ryakeye mu mboni yawe ni toko n'abantu wakiriye gutereka duheraho ngaho turi buyite ko ari guverinoma nshya ariko kubera ko nyine ari manda nshya naho ubundi mu buryo bw'ibikorwa mu buryo bw'ibifatika ntabwo ari guverinoma nshya abashya binjiyemo nisi batatu se yego urumva ni kuriya nari nyiteze ni kuriya nari nyiteze usibye wenda dufata urugero nari narishyizemo ngo Judith Uwizeye imyaka 7 mu ntebe imwe bashobora kumuhindura bakamuhinda minisiteri ntabwo navugaga ko yava muri cabinet ariko n'ubundi bamugumishije kuriya ntebe ye minisitiri muri presidence bawundi ushinzwe gukurikirana ibyo perezida yemereye abaturage biri gushyirwa mu bikorwa ku cye gipimo bawundi uza wumva ibibazo by'abaturage bashaka kugeza kuri perezida wawundi kandi usa nka hari ikiraro gihuza presidence n'inteko ishinga amategeko uriya mwanya ni umwanya mwiza cyane nubwo abaturage batawuzi ku gipimo cyo hejuru ariko iyo bavuze minisitiri muri presidence ni ubwo ngubu inshingano ze ni izo ngizo yawugumyemo rero niho hantu wenda uko nabitekerezaga bitagenze ariko n'ubundi ntabwo Judith ni umuntu mwiza numvaga gusa ko bamuhindurira wenda kera yabayeho minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo abajya muri presidence niwe wenyine ngira ngo abakurikiye ikiganiro babyumve batangiranye na perezida wa repubulika muri 2017 iriya manda yarangiye wenyine wagumye mu ntebe ye abandi bahinduriwe minisiteri abandi bavuyemo baragaruka kandi ukongera ukamenya ko iriya cabinet amasura yatangiranye nayo muri 2017 hari hasigayemo n'ubundi 5 yonyine harimo batatu bagiye bakagaruka na babiri bagumye mu myanya yawo so kuri Judith Uwizeye imana ishimwe kandi turamwifuriza kuzakomeza gukora neza abandi Professor Ngabitsinze buriya ejo bundi perezida wa repubulika yakira indahiro za ba depite ndetse amaze no kwakira indahiro ya minisitiri w'intebe akavuga ko ibuye ryagaragaye uwo muganura wibuka hawuciye nyuma y'ikibazo cy'umuceri wa Bugarama twahise tuvuga tuti niba yaranateganya kuwongerera amahirwe akaba aciye umugani birarangiye yego birarangiye ntabwo yakwivuguruza ubwo rero Professor Ngabitsinze minisitiri w'ubucuruzi n'inganda yavuyemo kandi nta gihe kinini yari amaze kuri na minisiteri ngira ngo murabyibuka so yasimbuye Beatrice Habyarimana icyo gihe wahise ajya kuyobora BK Group ejo bundi yanayivuyemo ubu harimo Dr. Uzire Ndagijimana so Ndagijimana nawe wavuye muri Minecofine hashize amezi abiri n'iminsi mikeya urumva hanyuma undi winjiyemo abandi binjiyemo ni uwagiye ku mwanya wa minisitiri w'umurimo w'abakozi ba leta n'umurimo kubera ko Jean Marie Mujawamariya yirukanwa
hanyuma undi waje nuhe ukuramfasha professor ngabitsinze me yavuyemo hazundi mushya wagiye muri mifotra undi wagiye soje yego nari kwibagirwa muri ministry of sport bashakaga cyane yego yari yarasanzwe ari vice president wo muri Ferwaba yego ikindi ni umuntu w'umuhanga cyane nimugoro wa service angatubwiye ko biganyeho ko yari umu sportif nta kiruko yagiraga ibyo byari ugukina pe kandi usibye igihagararo cyiza ni n'umuhanga mu bwenge naho uyu waje muri nuza muri Minecofin nako muri Minicom yabaga muri rino soko rusange ryo ku mugabane wa Afurika warabizi ko perezida wa Repubulika ni champion muri rya soko nubwo ritari ryakora ku buryo bwo ku mugaragaro ngo tubonerere gutanga umusaruro ariko iracyari mu ntangiriro yarabirimo ni ukuvuga ngo ibintu by'ubucuruzi arabimenyereye cyane ibintu nk'ibyo ngibyo by'amasoko kandi noneho mpuzamahanga ntabwo umuceri wacu uzongera gupfa ubusa kuri iyi ngoma nshyashya njye niko mbitekereza naho kuri mimosa ntabwo ntekereza ko perezida wa Repubulika yari bukomeze kumva abaturage bavuga nabi mimosa bamuvuga nabi ngo arenge amuzanemo siporo ni iki yego siporo ni ibyishimo niba mimosa ari n'umuhanga niba nta n'ibintu yakoze nabi niba nta n'ibintu yicaga ariko public opinion ikabita mushaka yego kuko niwe muntu wabaye muri guverinoma y'u Rwanda tujye tuvugisha ukuri abaturage batunze agatoki cyane yego nawe nk'umwana ikatamakuru rimazemo igihe n'igihe utari wakarigiyemo wakurikiraga ibyo bitangazamakuru byandika yego mbwira muri guverinoma perezida wa Repubulika ari Paul Kagame umuministri uzi rubanda rwagaragaje ko rudashaka nundi utari mimosa mumbwire ariko ziko wenda mimosa yazize ko ari isi ya social media aho abantu basigaye bavuga icyo bashaka yego bakabona naho bakivugira wenda mbere nta izo mbuga zitari zihari hakaba hari undi wenda wanzwe n'abaturage ku gipimo nka kiriya ntitubimenye ariko icyagaragaye ni uko mimosa abaturage batamushakaga ni iyihe mpamvu wabonaga batamushaka mu mboni yawe ni abanyamakuru bagenzi bacu b'abana babi bamwangishije rubanda bari bafite ishingiro cyangwa se hari igihe umuntu ashobora kuvuga ikintu atagombaga hari igihe ishingiro ryaba rinahari ariko itangazamakuru ntabwo rigomba kubiba ikintu gituma umuntu yangwa kuko ryanatuma agirirwa nabi sibyo se yego nanese mu by'ukuri niba amavubi atsindwa niba hari ibintu bya shampiyona bya vuruguvurugu stade ikipe yagombaga gukinirwaho ku munota wa nyuma birahindutse ibyo uzi ko n'igihe cyose byarabaye ariko ubu ngubu noneho safi ikintu cyitwa accountability kubazwa inshingano inzira binyuzwamo zirafunguye ziraharuye kubera izi mbuga nkoranyambaga yego kubera amaradiyo yabaye menshi kwa kundi abanyamakuru ba ya sitayiro ya radiyo Rwanda yo kubaha abayobozi urumva kubibahamagara ngo mwa kandi ari umuntu umwe ukamushyira mu ngenga ya kabiri y'ubwinshi yego bigenda bivaho uburyo mimosa yangishijwe Rwanda nge ntabwo nabikunze byari bibi pe ndashoboraga gutuma abantu nuko abanyarwanda nyine bitonda hari imfura banubaha amategeko cyangwa banayatinya hari nko mu bihugu bya bindi bitagira abaturage babyo batagire uburere mimosa yangishijwe rubanda ku rwego rwo kuba yanagirirwa nabi bahakoze icyo bita hate speech mu bitamu maradiyo ku ma YouTube kuri izi mbuga urumva ukabona ko ari ikintu kimeze nk'igitero pe nagiye mbona ibitekerezo by'abantu batandukanye bavuga bati uyu mubyeyi mimoza agaragara nk'umubyeyi akwiye izindi nshingano nubwo bamuvanye muri sport akwiye izindi nshingano mu mboni ya muri manda ya mimoza irangiye ashimirwa ibiki njyewe kubera ko ntari umunyamakuru muri sport
ntabwo nahita mbona ngo ashimirwe ibinini gusa iyo aba yarasoje manda ze neza cyangwa avuye kuri uyu mwanya neza yego n'ubundi ni neza kuko ntabwo yirukanwe nta ntabwo asohotse ku rupapuro rw'umuhondo nk'uko Jeannine Munyeshuri yasohotseho n'urwo Dr Jean d'Arc Mujawamariya yasohotseho n'abandi urumva na Professor Bayisenge wayoboraga minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo mbere yaho ntabwo nawe yasohotse hari ku rupapuro rw'umuhondo ariko yavuyeho ku buryo yasohotse ku rupapuro rw'umuhondo bavuga ko bamusimbuje ariko ntabwo bavuze ko bamwirukanye yego ariko Mimosa iyo atagira iri tangazamakuru ndetse n'imbuga nkoranyambaga ngo zimuvireho indi imwe yari kuzaba umuminisitiri uzajya yicara akisengerera icupa oh kubera iki ati stade amahoro yuzuye ari njye minisitiri wa siporo ati stade huye kafu yayemeye ari njye minisitiri wa siporo ati twakiriye balo muri nuza imikino ya nyuma y'igikombe cya basketball muri afurika ari njye minisitiri wa siporo bike arena yakiriye ibikorwa biremereye bya siporo ari njye minisitiri wa siporo Tour du Rwanda yo ku rwego rwo hejuru ya indi z'amabastari bakomeye ku isi yatangiye ari njye minisitiri wa siporo gutyo ama ibibuga bya basketball byinshi byubatswe ku ngoma yanjye biriya bya banoza bari abantu bo muri NBA Ujiri Masai bandi bose bagiye baza ku gihe cyanjye yego sibyo gusa ku ngoma ye twahombye ikirori gikomeye u Rwanda rwari rugiye kwakira yego cya shampiyona y'abafite futuboro yabakanyujijeho Ronaldinho Zidane niba yari buze ntabwo mbizi urumva so ariko nureba ku zindi ngoma z'abandi ba minisitiri ba siporo babayeho ukareba ibikorwa byagiye biba mu gihugu nta biri ku rwego nk'u rwa Mimosa ariko nanone ku buryo buri soft kuko rubanda rumubona imiyoborere ye tuvanyemo infrastructure cyane cyane ko n'ubundi zo ni ku rwego rw'igihugu niyo yaba ari budget ya minisiteri ariko minisiteri y'ibikorwa remezo hari igihe ibi bifitemo akaboko yego ariko mu buryo dufate urugero ibyishimo by'abaturage bakomora mu kibuga cyangwa ku bibuga aho byari hasi yego ikindi wibuke ko bamuvanye muri sonarwa ari umuntu umuhanga nyine w'umumanaja wo ku rwego rwo hejuru mu bintu by'amafaranga abenshi barasesenguraga bati okay bamuzanye BK Arena yuzuye u Rwanda rugiye gutangira gucuruza ubukerarugendo bushingiye ku mikino bushingiye kuri siporo bakumva yuko ari ibintu bye ariko ahageze rero Rwanda ntiriyamukunda ariko binyuze ku itangazamakuru buriya kandi impamvu ari we mu minisitiri watewe amabuye menshi ni uko siporo ntawe utayivugaho yaba ari uwize yaba utarize yaba ari ushonje bose siporo uzumva abantu bahamagara mu biganiro bya siporo uzabumve ujyana mu kibuga abakinnyi n'umukinnyi utazi kwandika ashobora kuba rutahizamu mwiza kurusha abandi urumva hanyuma wongereho abasifuzi bahembwa urusenda rimwe na rimwe bakajya mu bintu bya ruswa match fixing kwiba rwose ikipe ku buryo bwo kumugaragaro kujya mu marozi perezida wa repubulika ahoraga abivuga Mimosa ntiyigeze abikomozaho Mimosa yewe niwe mu minisitiri wa mbere nabonye ushobora kuba afite n'umutima ukomeye yego pe ariko nagiye mbona mu bitekerezo n'ubungubu ndi gusoma ibitekerezo by'abantu batandukanye ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati ntiwasanga za nkuru zigeze kuvugwa yuko yakiriye amafaranga reka mvuge nkoresheje no kuvura indonke cyangwa ruswa n'ibindi nabyo byaba biri mu bintu byaba byamukozeho hari icyo bitekerezaho icyo ngicyo abagisesengura baricyo ntabwo nakwemeranya nabo kuko ibyo bintu biramutse byarabaye nagihamye hari uwo munsi bwari buke ayirukanwa muri kabineti
Yego. So usibye ko kubabarira kuba kwinshi ndetse hari n'ukuntu numvise yuko nawe yagize amakenga urumva akitwaza abashoboraga gufata abari buyimuhe nagiha bya bifitiye ariko ni ukuvuga ngo iyo biza kuba ari ukuri nyakuri cyangwa se ibimenyetso bigafatika bikagera mu nzego zibishinzwe uriya munsi aba yaragiye kandi urabizi hashize hafi nk'umwaka cyangwa unarenga uba yarakomeje kuyobora rero ibyo ntabwo byazamo ahubwo ikibazo wari wambaje ntasubije neza ni ukureba ese Mimosa aricara amahirwe ya Mimosa uko mbibona ari hejuru cyane ni umuhanga yego ku managing arabizi kuvugana n'abandi bantu bo ku rwego rw'isi n'ibintu amenyereye yakora deal mu by'ukuri dufite nuza dufite NBA Africa ari mu marushanwa ya bar BAL hari academy ya NBA ya basket muri Afurika kandi uriya no mu basket valeuse nukuvuga akina basketball arayizi guhera kera Claire Kamanzi yavuye muri RDB ajya kuyobora NBA Africa kuki se Mimosa atajyayo nawe wenda akaba umwe mu bamwungirije yego ntibyaragutangaza ugiye kumva ukumva igihe no gukorera muri Amerika kuri icyicaro gikuru cya NBA apfa kuba yavuyeho neza ntabaruwa y'umuhondo nta rupapuro rw'umuhondo rumwirukana amahirwe ya Mimosa aracyafunguye reka tumwifurize amahirwe masa mu bandi bantu bagarutsweho cyane ni Dr. Eustache Kayitesi mu minsi yashize hari hariyo inkundura yo gufunga amadini ni umwe mu bayobozi bagarutse cyane mu bitangazamakuru basobanura impamvu bafunze amadini rimwe na rimwe abaturage banabigeraga personal cyane bakabimwangira batekereza ko ari wafashe uwo mwanzuro wo gufunga amadini ama insengero reka no gukoresha amadini kubera ko bafunze insengero ariko abaturage muri comment nyinshi cyane nkuko abantu bari kubireba biragaragara nkaho baneze bashimishijwe no kuba mu by'ukuri atagaragaye muri guverinoma cyangwa se muri new cabinet ibyo urabitekereza iki ntabwo wari cabinet member ntabwo ari umwe mu bagize guverinoma nuko nyine uru rupapuro rw'umuhondo rwaturutse muri minisiteri y'intebe rwashatse kubishyira hamwe cyane cyane ko ubwo byanakorewe hamwe we ntabwo ari umwe mu bagize guverinoma ahubwo umuntu tutabonyeho mu umwe mu bagize guverinoma ni Francis Gatare uyobora RDB ariko ntekereza ko ubwo akirimo tuzabireba tuzabibona inama y'abaminisitiri niterana cyangwa se niba hazasohoka urundi rutonde yego minisitiri rero kuba atagaragaye rero ku rupapuro rero Eustache Kayitesi si minisitiri si umwe mu bagize guverinoma ayobora urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere bamuvanyeho abantu benshi of course nawe yari ibi byo gufunga insengero byatumye rubanda rumwijundika nubwo rutabyanditse cyane cyane nk'abandika kuri Mimosa ubwo rero niba hari umutima mubi yabikoranye hari aho yumvaga nawe ari kubiserebura ko bazifunze kandi harimo mu by'ukuri izarenganya ntizibuze hari izo nzi zitagombaga gufungwa reka mpite ntanga urugero ntaza kubyibagirwa dufata urugero mu karere kamwe niba hari paruwasi ureba ugasanga ifite ibyo yujuje byinshi wendera bura bike igafungwa hanyuma ifite byinshi bura kurusha ya yindi yafunzwe mu kandi karere y'ukabona iri gukora agasantara ukabona kari gukora hari paruwasi ni ukuvuga ngo uko bagiye bazifunga byaterwaga n'umumeya uhayobora niba dufata urugero akorera kuri Sinabyaye arafunga zose nizibura dukeya tugatonde twakwihanganira mu gihe mu kandi karere ahari umumeya wenda we wishyira mu gaciro uvuga ati ibintu byakorwa gake gake we arashyiramo imiyaga niho kavuga uti ibintu ubundi byagombye kuba byaratangiye gukorwa muri 2022 nk'uko perezida yabivuze kuki bigiye gukorwa bigakorwa umunsi umwe nk'aho hari intambara yateye nk'aho hari icyorezo bari gukumira cyateye gitunguranye kuko bene bino bintu ubigendesha gahoro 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 none se dufata urugero paruwasi isengewe n'imyaka 100 yo mu cyaro abajya gusengera usibye imodoka ya padiri urayisaba parikingi iki ntaho nta muntu waho ugira imodoka usibye padiri urasaba parikingi iki
niba perezida wa repubulika arareba hari insengero z'utujagari zavutse nk'ibihumyo ziri mu rugo mu bikari kwa kanaka nkuko avuze uri depite ukagira n'urusengero mu gikari ziri muri karitsiye hagati ku buryo ubwiherero ntabwo imodoka ntizabona aho ziparika urusaku ruragera mu baturage bazituriye izo z'ibihumyo zifunge kandi wagombye kuba warabikoze kera udategereje gufungira rimwe n'izuzuza ubuziranenge ngo noneho utangire kugenda ujonjora ngo ke zose nazifunze hasigaye kuzifungura ngenda ndeba yujuje nyifungura kuki se iyo ubikoze utyo ushobora no gufunga itagombaga gufunga ariko si ibyo ngibyo ubwo niyo yarabikoranye umutima wumva urimo sinabyaye hakagira abamugira ku mavi basaba imana ngo aveho ikaba byabaye si igitangaza kuko buriya icyo abaturage bafunze kirafungwa ni kuri mibosana kubwiraga niba yakoraga neza ariko abaturage amajwi yabo akomeza kumera kuriya nyine icyo kintu kiragenda kikakwafectinga no muri comment ndi gusoma ahangaha bari kuvuga bati amarira y'abakristu amarira y'abantu basengaga ashobora kuba ariyo akoze kuri Yusta harimo byinshi harimo n'ibyo tuba tutazi ariko nyine abaturage tuvuga ibyo turi kubona yego niba ari ahantu hari gucumba umwotsi nyine ubwo uri kuhacumba ubwo hari umuriro ariko niba hari n'ahandi umwotsi uri gucumba ariko tukaba tutabasha kugeza ya maso ubwo icyo nacyo ni iyindi mpamvu ni iyindi mpamvu urugero Yusta ntabwo arabanye neza na platform ya societe civile imiryango itari ya leta ihuriro ry'imiryango itari ya leta umuyobozi wayo kwa Dr. Ryarasa ntabwo baribonaga neza ejo bundi kwa Yusta baje kukoza umushinga w'itegeko ryo ku bimeze nk'aho imiryango itari ya leta izaba igenzurwa no mu mbere no mu nkono na leta ku buryo nibajya kugurisha igikoresho cyabo fata urugero imodoka irashaje bagomba kubisabira uburenganzira RGB kandi ni umuryango utari wa leta nani government organization umushinga rero watumye sosiyete sivile irakara irahaguruka yandika amabaruwa ihamagara aba social media influencers ngo bayivugire urumva abakozi kwirukana abakozi ba NGO urabanza bisabira uburenganzira nihagira umukozi wa NGO RGB ubona ko idashaka iramukwirukanana uwo mushinga sivile utarawubonye nubona rero ngo harimo kurebana ahingwe hagati ya platform ya societe civile na Yusta Kaitesi umumama w'izo amategeko w'umuhanga yego ariko nanone wifitemo igitugu cyinshi so ibyo yazize directly ntabwo wahita ubimenya hari ubwo n'ibindi wenda tuba tutazi ariko iki ngiki cy'insengero ntekereza ko ibyo bakoraga birakwiye hari insengero rwose ateje akajagari hari inyigisho z'ubuyobozi iyo by'abaturage warabibonye perezida wa repubulika bivuga ariko uburyo kuzifunga birimo gushyirwa mu bikorwa byamukururira n'imivumo yego yego hanyuma mu mboni yawe ubona ari nde muntu ufite akazi karemereye cyane muri bano bantu bose bagaragaye kuri yellow paper birashoboka yuko uvuga uti iyo ntunze mitoro shanaha mboni uyu muntu agiye gusangamo imikino y'ibirarane agiye gusangamo ibi n'ibi ninde ufite akazi katoroshye mu by'ukuri umuntu wa mbere ubwo nuko njye mbibona ufite akazi katoroshye ni ministre w'ubucuruzi n'inganda umuceri toni 4000 wakoze kuri Professor Ngabitsinze ubwo n'ibindi wenda tuba tutazi kuko Perezida Paul Kagame arababarira cyane atanga amahirwe ya mbere ya kabiri ya gatatu wasanga bira by'umuceri ari indunduro hari n'ibindi reba iriya expo iheruka mu by'ukuri abantu benshi ngese nanayigiyemo nta peti yari intego kujyamo n'uburyo byamamazwa uburyo abaturage babishishikarizwa ntabwo babifatika yego kongeraho expo irabaye isanzwe indi y'ubucuruzi habereyeho rimwe n'iy'ubuhinzi icyarimwe kandi expo ubundi ni igikoresho cy'itumanaho ni igikoresho cy'ubukangurambaga yego ubukangurambaga bubiri icyarimwe bwo mu rwego rumwe ubaye nk'antuza nk'uwakirigiswe na benshi utamenye umusekeje urumva so noneho uribuka saga y'umuceri igihe mu Tanzania winjiraga ngo hakinjiramo w'incenga nyinshi kandi babeshye ko ari grade 1 ibiciro by'umuceri bigatumbagira yego so umuntu uje rero usimbuye Professor Ngabitsinze
afite akazi gakomeye ko guharanira ko umusaruro w'abahinzi udapfusa ahubwo ni soko bituma babonamo amafaranga aruta ayo bashyizemo kugira ngo bagire akanyungu babona babone n'uko bahinga ibikurikiyeho toni ibihumbi bine mu bugaramo byapfuye ubusa byanze bikunze rwose kajoriti yagombaga kuboneka wabyo so ubwo rero ibigori na nobyo warabibonye pizo igihembwe cy'ihinga kiracyarangiye mu kwa kangahe icy'urugaryi rushize ibigori byareze ku bwinshi ibiciro biragwa pe iki kandi kuri iki gihe guhinga mu Rwanda nkubwiza ukuri ntabwo ari ibintu byoroshye bisaba amafaranga menshi guhinga mu Rwanda kugira ngo weze bisaba amafaranga menshi bisaba ubwenge bwinshi bisaba ingufu nyinshi z'umubiri kuko ubutaka bw'u Rwanda bwamaze kugunduka bisaba kubuhendahenda ushyiramo amafumbire ng'imiti ng'ibiki ntabwo ari nko muri Uganda batera bikizana ntabwo ari nko muri Tanzania batera bikimeza bikera urumva so kuba rero umuntu yahinga yashoye kuriya ibivuyemo bikamuburana ikibazo gikomeye ubwo rero minisitiri mushya agomba kuzabirebaho akanareba kandi n'izamuka ry'ibiciro akareba ibirayi ibiciro ntibizabikomo bizamuka cyane kandi agakorana na minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo umusaruro ujye uba mwinshi kuko iyo ubaye mwinshi buriya ni nabwo ibiciro ku isoko bitazamuka kuko bishatse ariko kandi ntabwo ari ukureba iby'imbere mu gihugu n'ubucuruzi mpuzamahanga agomba kubureba nawe nkubwira ko noza rino soko rusange rya Afurika yari ari umwe mu bayobozi baryo ubucuruzi bw'u Rwanda n'amahanga agomba kubishyiramo imbaraga kugira ngo ibyo abanyarwanda beza cyangwa basarura bakora abaproducinga si iby'umusaruro w'ubuhinzi gusa bibonerwa amasoko mu mahanga u Rwanda rubona amadevize ahagije idolari ryo gukomeza kutuzamuka na gukorera gutumbagira ku rwego rwo hejuru ibyo abikoranamo na Minecofin Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi akabikoranamo na BNR ibyo by'ifaranga kuko kugira ngo ifaranga rikomeze rigire imbaraga ry'imbere mu gihugu nuko igihugu kiba gifite umusaruro mbumbe ufatika ibyo rero biri mu maboko ye nubwo atari we wenyine yego reka tugane ku musozo hamwe na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ndetse naba nakwita ko ari amaboko agiye gufasha uyu mubyeyi kuyobora u Rwanda muri manda y'imyaka itanu urabibona ute mu myaka itanu tugane ku musozo ni bararebye ijambo rya perezida wa Repubulika Paul Kagame amaze kwakira indahiroza bari abadepite na minisitiri w'intebe wari wabanje na komite igiye kuyobora inteko ishinga amategeko biro nyobozi ya parliament wabonye kwa kundi mu gihe cya campaign yari umuntu urekuye useka utera blague ibyo byararangiye yaravuze ati ubu tutangiye akazi kandi tugomba kugakora tukakanoza uko bishoboka kose ni manda y'imyaka itanu ntabwo ari irindwi nta kuzarira niba ikintu kigomba gukorwa ku wa mbere kikarara kirangiye uwo munsi kigomba gukorwa koko kandi neza kikarangira kuwa kabiri hari ikindi cyahagenewe kuwa gatatu hari ikindi kuwa kane gutyo icyo kintu cy'ingengabihe cyangwa se plan d'action kigomba gukorwa kugira ngo byemereye abaturage nubwo mu kwiyamamaza atabivugaga birahari biranditse muri manifesto ya RPF urumva bizashyirwa mu bikorwa amazi agomba kugera ku baturage ijana ku ijana amashanyarazi ijana ku ijana ikibuga cy'indege cya Bugesera kigomba kuzuzura muri mu mwaka utaha hari ibintu byinshi bya drop out ibintu byo kuvana abaturage mu bukene ikibazo cy'igwingira kumanuka kugera kuri 13 ku ijana urumva so ibyo byose rero iyi ni manda y'umuvuduko n'imanda itari yo kudebeka n'imanda haza bashobora kuzafungwa abantu benshi nibadakurikiza inama akaboko karekare biragaragara ko batazihanganirwa kakaboko gahora karambuye gashaka kurya utw'abandi ubu yumve pizo nibwo bwa mbere perezida wa Repubulika yavuze ku nzego z'ubutasi n'iperereza abaperereza iki kureba abantu bashobora kugirira nabi igihugu bitwaje mumaro no kureba ahantu ibikorwa by'abaturage biri kudindira urugero nk'uriya muceri umugarama yagombye kwibonera ku mbuga nkoranyambaga iyi ni manda abantu bakurikira basoma mu maso ha perezida wa Repubulika barabibonye ni manda yo kuzamura abaturage kabisa ukuryo ubirebesha amaso ukabona kuko hari impinduka ifatika yabaye haje
NST2 gahunda yo kwihutisha guhindura ubuzima bw'abanyarwanda urumva so uzihakodereka uzihakurebera bari guhemukira igihugu cyangwa se bari kucyangiriza ubu nawe azabibazwa yego pizo reka twikorere itangazo n'ukuri ryacu turikore neza kuko narya ari kundanyira ngo urabibona cyane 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 rwose yego ndagushimiye cyane enyako wa senior journalist ndagushimiye cyane kuko iryo zina ntabwo ari iryanjye rwose pizo oya ni ryawe bwana senior journalist urakoze ndagushimiye yes nibyo ngibyo rero icyo nakubwira cyo nuko kanda subscribe kuri Max TV ugakanda like kwa ibyo wabitekerezo muri comment tukajya tuganira abari munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatandatu ejo ntabwo tuzakora ni ku cyumweru bura tuzongera duhure ku munsi wo kuwa mbere kasi episode that's my name Kabu.